Sijui menya kururwa rurwanje. Urabizi kucumbitse. Kubamba baye kwe. Mu babarire kwabari gute. Reba witwa ngura cumbitse reba kunungana. Uranduta ubunini ndinyirize. Ndabarira. Babarira. Imeyo, imeyo. Sindishaka. Sindishaka. Mbe ku kazi waje. Hari ku muti wanje zo siyo ni nuhusha. Oya. Urahari. Urahari. Uri kura ariko. Urakura neza neza. Urahari uyu muti urahari. Tangiye guseka utaramerwa neza impereza kiza kuri yo nkuze zekwereke mwe mufite televiziyo mukagira ibibazo mufite televiziyo mukagira ikibazo ko ibintu byose byakemukiye kuri televiziyo tunda buri munsi ibitero bya satani urumurengezi cyo asigitekeje kuvuga n'ukwiriki ibintu byo ndabisiga siko ndabisanga ariko kayimwe bigeze ofisi bizohera bigeze bizohera cyane yewe kayeswe tatawe bikira Maria mawe oya reka ndagiteke neza oya ntibikunda none mwigegeze ugahe mfite bizohera cyane kaye yewe kaye we Yesu we Siyo ariko ubundi wowe wavuye mu Burundi uje kuntesha umutwe gusa nta kindi uzi umenya ko urugo rurwanje urabizi kucumbitse kubamba baye kwe mu babarire kwabari gute reba witwa ngura cumbitse reba kunungana uranduta ubunini ndinyirize mbabarira babarira indimweyo indimweyo sindishaka sindishaka mbe ku kazi waje wowe ndimweyo nyene mbe ku kazi waje Siyo urandambi ijambo ry'Imana ravuga ngo ijambo ry'Imana rutajyenyerera nirihe ijambo ry'Imana rutajyenyerera nirihe wirwa mu nsengero nta kintu ugikora muri uru wirwa mu nsengero babarira insengero wirwa mu kuntu nta moto nta moto zawe ndabona imwe yonyene indwe yonyene nona ha nsohokera mu rugo genda muri urwo rusengero rwawe wirwa mu gucumbikira baba kumariye iki kuko nanjye nta kimariye wavuye mu Burundi uje kunesha umutwe gusa ngiye kwitegura njye ku kazi uri murabyumva nsanga bambiri muki mu rugo nona aha nyine nagusabye imbabazi ni indwi imwe yoyirema waje siyo simbishaka simbishaka indwi imwe yoyo indwi imwe buri gihe si ukumbwira najyaga njye ku rusengero ikaze ku magambo rusengero izo nshengero zawe genda bagufashe genda bagufashe ntongere no kunsubiza indwi imwe yoyo ntongere kunsubiza genda muri izo nshengero bagufashe ijambo ry'Imana riravuga ngo ndagiye ceceka nta jambo ry'Imana twararyumvishije ryinshi ndagiye ngiye kwitegura manuke warangije kandi ubuye ijambo ry'Imana basi nta jambo ry'Imana nanjye nanjye ndasenga ndasenga siyo ndasenga ndabizi urasenga reka ijambo ry'Imana rikubwire basi wange kubyumva basi wajyumvise Mm-hmm.
mukazi tsango dahari aye nagusabye indwi imwe kabisa wa yinyaka wa yinyaka naye sekonde mbabarije nagusabye ngo umwe indwi imwe yonyene naje hano ronka nja kabisa ko ndi mfuvyi niwo muntu narinzi umbere umubyeyi umbere ma umbere papa ndagusabye mbabazi kabisa inja hehe siyo umbwiye ngo iki mbabarije kabisa ndi mfuvyi kabisa niyo nari wewe usengana ntubazi niyo ko nitewe dusengana nkitura wewe abo musengana bakurarushye ugende mujye kubana babanze bakumenye nabo mbabarira kabisa ngiye mu kazi tsanga udahari kanyu nose kumbara kwe nije mujimana yivuga ati babari nije mujimana ni rimwe mubabariye ni kabiri ni gatatu fata ibyawe mbabarira kane basi aya wabunsuzuguye cyane sindagusuzugura sindagusuzugura ngiye mu kazi tsange wagiye kongu sanza ha umerewe nabo babaye ni cyo kibazo wagize uruzi kwanyuzuriye ko cewe haburi hafi sibato byambanye murengera kiko murengera kabisa cewe urabona hona horamba banyirukanye aha ngaha banyirukanye ntabwo ziyomba niyonja urabona gahozi ufise imbere n'inyuma ubunaka niba byo mundaho kyanga kujya hijeje ariko ugwa mani be mu masengesho nitungwa na masengesho kabisa like urero banaye hanze banaye hanze ubu sinzi yumva niyonje iyo zaza ukungu kubona ibisubizo biruzuye birahari nuko gusa mutaba mubizi ariko ibisubizo birahari tuje munzu ngahunkira ku tuje munzu amaze twicare muri iyi kubwira ukuntu nuko gusa mwebwe gusa mudafungutse amatwi n'amaso ngo abone amaze ngo mumenye ukuntu ibisubizo bihari munzu nyanya aho wari mufite televiziyo irahari ugira smartphone irahari computer irahari zakubwira ngo muzababwira ngo mufite imitwe minini ari kubwenge ni mukenye nubwo mvuze gutya kose gutotse ndo mukozi w'Imana none ndakubaze urakwite muri ko neza kimwe ndakubaze bawe uhe niki urambaza niwe ufite mu mutwe horosha ari kuri cyaro kuvuga ngo ufite ibyo bintu byose mutunze na bibiliya ijambo ry'Imana ngo muri ko muranirwa kumenya ibisubizo byose birahanga kuri televiziyo ibintu byose birahari tuje munsi nane tugiye munsi ibibazo byanje birahera gute wowe ukomeye birashira ndiko ndakubwira ngo birama bimera neza ubusa umutima wawe urava hangaho unezerewe okay ngaho tugende siyo wongeye kungarukira mu nzu mubabarire kabisa nijabo mubwira ati nabi tugaruke muri noso nari mubaje niba mufite televiziyo murayifite ntabibonye ndamubaza ati se mubwira telefone ureka kundakarira use n'ushayaye kuko ngiye kubazanira ijambo rikomeye cyane ry'umuti ushobora kubafasha muri ibi bibazo mufite ariko umuti wankiza siyoni ni uwuhe oyeye urahari urikura ariko urakura amererwa neza urahari uyu muti urahari tangiye guseka utaramererwa neza impereza kiza kuri iyo ntuze sekwereke mwe mufite televiziyo mukagira ibibazo mufite televiziyo mukagira ikibazo ko ibintu byose byakemukiye kuri televiziyo ariko muzaba mukora subscribe See you.
urumva nawe Ndakubabariye. Mugende mukore subscribe amaze mwese ni mumara mukiri mukiri bicago mufite intimba nibintu byinshi mwarunze mu mitima mwasitanye.